muraho neza none abakurikira ibiganiro byacu hano kuri cano y'ikinyarwanda n'umuco nyarwanda ndagarutse nanone kugira ngo tuganire mbere yuko ngira ibindi byinshi mvuga ndabifuriza noheli nziza ndavuga ubwo ibirori byayo kubera ko uyu munsi wararangiye uwa ari ejo ese niba wizihiza noheli wowe dukurikiye muri aka kanya yakugendekeye ite abantu badukurikira mu bice bitandukanye by'isi ntabwo ariko mu mico inyuranye n'ahantu abantu baba bari bizihiza noheli kimwe tubwire se wowe aho uri bimeze bite ese noheli warayizihije yakugendekiye bite dusangize ayo makuru ngewe byagenze neza ndishimye ni nayo mpamvu nshimishijwe no kuza mu kindi kiganiro nizere ko rero no mu bindi byose muri aya mahoro kandi imana ikomeje kubaha umugisha mu byo mukora byose uyu munsi rero na none muri kumwe nanjye ntirumare intwari nkunda amahoro tukaba tugiye kuganira twibanda ku kinyarwanda nk'ururimi rwacu rw'abanyarwanda umuco n'amateka ndetse n'imibanire iduhuza igakubirwamo ibyo byose maze kuvuga bigatuma turushaho gukomera kuri gakondo yacu nk'abanyarwanda ese waba ukunda ibyo ngibyo waba ubishishikariye buri ahantu heza hano kugira ngo turusheho kubisigasira kugira ngo bitazima cyangwa se bikazimira uyu munsi rero muri iki gihe cy'iminsi mikuru tugiye kuganira na none ku bintu bijyanye n'imibanire mu banyarwanda amasomo dushobora gufata hano turibanda ku nkuru turi bukoreshe ariko yerekeranye n'ibihe by'iminsi mikuru kubera ko ari nabyo turimo ubu turi mu minsi mikuru ya noheli n'ubunani isoza umwaka ndetse inatangira undi ubwo rero inkuru turi bwibandeho iraza kuba ishamikiye kuri ibyo burya umunyarwanda yabivuze neza ngo impamvu ibingana n'intete y'ururo ururo ni buruzi ni akantu k'akabuto gato kajya kumera nk'ingano ni gato cyane ku ntete y'umuceri urumva ko rero ari akantu gato cyane umunyarwanda rero mukuru kandi w'umuhanga yaravuze ngo burya impamvu ingana ururo ntashaka kuvuga ko abantu bajya bapfa ibintu by'amajwi bidakomeye ariko bikabyara ingaruka karahabutaka zishobora no gusenya byinshi tuba twarubatse impamvu rero uranga ingano ruro kandi kubaka ikintu biroroha cyane biravuna na ko ugereranyije no kugisenya kugera ku kintu birakuvuna bikakubiza icyunzwe ukajya uruhara udasinziriye ukabyuka amajoro igicuku ujya gukora ukurira imisozi ugatambika mu bibaya ushakisha nyamara icyo kintu wamara kukigeraho kuba wagitakaza byo bikaba byoroshye cyane ari ifu iseye nko kuva uzi cyangwa hari abajya bavanga nko kunywa amazi bikoroha cyane ibyo bintu birababaje ariko niko ubuzima bumeze kubona ikintu biragora cyane kurusha kugitakaza kugira ngo rero twumve amasomo ajyanye n'iyo ngingo n'icyo byatwigisha nuko twabyitwaramo reka twifashishe inkuru y'imbeba yadobeje yishe ibirori by'umunsi mukuru w'ubunani ubu turi ku munsi mukuru mu birori by'umunsi mukuru wa noheli mu minsi mike turi tugiye mu by'umunsi mukuru w'ubunani reka twifashishe rero iyi nkuru kugira ngo noneho itiyobore twumve impamvu mu by'ukuri koko impamvu ingana ururo n'amasomo twakura muri ibyo bintu rimwe rero nk'uko turi mu bihe byo kwitegura iminsi mikuru nyine twishimye dusangira n'inshuti n'imiryango duhura n'abacu rimwe umugore n'umugabo bari mu myiteguro yo kwizihiza umunsi mukuru w'ubunani ndetse umunsi uranagera barawizihiza nuko baritegura barashyashyana baravunika bashyira ku murongo buri kimwe cyose bari gukenera kugira ngo umunsi ubagendekere neza nuko bategura amafunguro anurira kandi adasanzwe nyine nk'amwe twigomwa ku minsi mikuru tudasanzwe dukoresha kubera ko wenda asaba mikoro yigiye hejuru cyangwa se n'izindi mpamvu ibyo byose ibyo kunywa ndetse n'ibindi byose bari gukenera babishyira ku murongo maze baritegura nuko rero umunsi bawushyira ku murongo ibintu byose bari gukenera barabifata maze bajya kwizihiza umunsi mukuru nyirizina w'ubunani nuko bari mu ruganiriro rw'inzu yabo amafunguro ari aho ngaho abo batumiye bari aho ndetse n'umuryango muri rusange bamerewe neza nuko imbeba murahizi ko ari akanyamaswa k'inkegisi kaba gatungutse imbere yabo kanyuze hagati y'umugore n'umugabo we nuko karanyaragurika karirukanka karengera mu mfuruka yari imbere aho ngaho nyine mu ruganiriro nuko bahabara kabuze nibongera kugacye iryera icyo ibiganiro bitarajya kure umugore n'umugabo batangira kwibaza ariko se harya irambi iduciyeho yarengeye hedi batereka n'ituza aho yagiye nuko umugabo atari ko nabonye irengera muri muririya mfuruka muririya nguni nabonye iharengera buriya wasanga ifitemo umwobo cyangwa se ariho yari yarigitiye mu bundi buryo umugara atirekada ahubwo njyewe nabonye ica muririya nguni yindi bavuga inguni ebyiri zihabanye ziteganye rwose imwe hano indi hano mbese imwe ibumoso indi buryo zari ziri imbere yabo muri icyo cyumba cy'uruganiriro nuko baraharira bagi impaka umugabo ati imbeba yaciye muri iriya mfuruka umugore atashwi ahubwo yaciye muri muririya ibyo bakomeza kubigira impaka no kubihariramo batabivugaho rumwenyine umwe avuga ati yaciye muri iriya nguni undi atayavuga yaciye muri iriya ni uko burya abantu ukuntu duteye tugenda tuzamura kamere tuzamura amarangamutima ni uko bagenda barushaho guhinduka icyari ikiganiro cyo kwibaza ngo isimbeba ikiye hehe gihinduka noneho impaka zacyo turwane bitangira kuzamo gutongana no gutungana intoki umugabo ati kandi wa mugore we ubu kucyutaha nyumvira nk'umugabo ngo wumve ko imbeba yaciye muri iriya nguni y'iburyo kandi ko nabyiboneye hacyo mugore atasaho ahubwo wowe ni ntigututumva ko imbeba yaciye mu nguni y'ibumoso kandi ntayiboneye ihanyura ni iki gituma utabyumva nuko bakomeza gutungana intoki no gukanurira na maso bajya impaka nyine izo ngizo za turwane mujinya n'amarangamutima yo gushaka kurwana bigenda birushaho kuzamuka nuko umugabo umujinya umaze kumuzabiranya aba arihanukiriye acinya umugore we urushyi urushyi rwose rwumutse rumeze neza nk'uyu mugore utumva ntibwo utatumva aho imbeba yanyuze ngo mbimubwire nk'umugabo we abyumve anyumvire ni uko urumva ko bari barimo bajya impaka ikiganiro cyamaze kuba gutongana no gutungana intoki no kubahukana ntibyari gutinda aribyo nyine byahise bizamo umugore rero nawe we ibyo ntabwo byamunyuze kakantu ko kwimunya munya no gushirira mu nda nk'uruhago abagore bakunze kugira ko kugira ineza no gucisha make kugonda ijosi no guca bugufi kugira ngo ubahe abagabo kandi babane mu mahoro icyo gihe we byaramurenze kubera ko n'undi yari yamaze kuzabiranywa nawe n'uburakari yumva ashaka gutsinda izo mpaka byanga bikunze noneho bihumira ku mirari umugabo anamucinye urwo rushyi nawe rero yazaberanyijwe n'uburakari yumva umwuka wo gushaka kwihorera no guhangana urushijeho kuzamuka maze aba yadukiriye umugabo batana mu mitwe baragundagurana baranigagurana imirwano ihinduka imirwano ubwo umugabo n'umugore barwana batyo bapfuye gusanga aho imbeba yaciye imbeba aho yarengeye umwe avuga ko yaciye mu mfuruka y'iburyo undi iy'ibumoso baragundagurana bya bintu byose nababwiraga bari bateguye amafunguro rwose ateye amabengeza warebaga amazi akuzura akanwa mbwa niho munyamerwe ngo wayikubitaga amaso nako amazi amaso akuzura akanwa hrumba yaravugishwaga abazi muri uwo munyamerwe murabyibuka niyo amafunguro yose meza bya byo kunywa bishimishije kuko bikwiriye umunsi mukuru bari bateguye byose barabisira ibanga ibintu byose imyiteguro bari bakoze barabimena ahantu hahinduka umwanda n'akajagari gakomeye kubera nyine iyo mivurungano n'imirwano bagundagurana sinzi uri hasi sinzi uri hejuru birangira ibintu byose bivuye ku murongo ni uku nk'abantu bakuru bageze aho baracururuka nyine bashirira umujinya n'uburakari sinzi uwumvishije undi wenda sinzi niba hari uwarangiye yemeye ko indabo yateye mu nguni atavugaga ariko bageza aho barekeraho kurwana bariseka cyane barigaya baramwara kubera ko bari bamaze gupfa impamvu ya nk'imwe ngo ingana ururo ikabikira ibirori by'umunsi mukuru byarangiye rero umunsi mukuru upfuye umwaka bashakaga kurangiza neza baganakangira undi bizihiza ibirori byo kuwutangira byose birangira nabi ibirori birapapana bangiza amafunguro bari bateguye biharubanda bari batumiye mbese ibintu bihinduka akajagari baricuza cyane ibyo bari bateganyije byose bihinduka ubusa kubera impamvu idafatika impamvu y'ubusa ubusa nakwita ubusa nkayayandi ngo ingana impeta y'ururo yabateranyije iyi nkuru rero isomo twayikuraho ni irihe ese ni iki yagakwiye kutwigisha ku mibanire yacu nk'abanyarwanda mu muco nyarwanda ikintu tugomba kumenya ni uko ibintu bikomeye bishobora gukomwa mu nkokora n'impamvu y'ubusa imwe nyine ngo inganururu umubano ufitanye n'umuntu ibyo wagezeho izina wubatse ibigufite bishobora kwangizwa gusa n'akantu k'amafuti ukoze cyangwa utakoze bityo rero tukaba dukwiriye kwitwararika dukwiriye kwitwararika ibyo tuvuga n'ibyo dukora kugira ngo tudakoma rutenderi maze impamvu ya manjwe ikaba yakwica imishyikirano tugirana n'abandi imibanire yacu ikahawe na ikindi tugomba gusobanukirwa dushingiye kuri iriya nkuru kugira ngo tunoze imibanire n'abandi bantu ni uko ni ibintu bisanzwe kandi bikwiriye kuba tutabona ibintu kimwe twese turamutse tubona ibintu kimwe twajya dukora amakosa amwe aho umwe atubiye ntihagire umukebura ntihagire umukangara maze tukabaho turi umuryango mugari udafite rutangira udafite umuhani udafite gikurikirana byagenda nabi cyane kuba rero ubona ibintu muri ubu buryo iyo nkabibona muri ubu ariko tukabishyira mu mahoro nta kibi kibirimo kandi ntibisanzwe mu buzima ntabwo rero tugomba kubipfa ngo bivemo intonganya ndetse n'imivurungano y’imirwano ishobora kugeza ku ngaruka nyinshi turemane inguma tuvushanya amaraso niba ugerageje kumvisha umuntu uko wumva ibintu ukumva ntabwo abyumva ntabwo bikwiriye kumuhatira kubyumva nkawe byanga bikunze ngo bubi na bwiza ugombe unyumve ahubwo mureke ahubwo uko mureke abanza ucururuke ugarurire ibintu mu maguru mashya amazi atararenga inkombe ngo mwisame mwasandaye ubwo rero tugomba kuzirikana kwirinda gukoresha amagambo mabi no kujya impaka zacyo turwane bishobora gutuma imishyikirano tugirana n'abandi ihononekarira cyangwa se n'imibanire yacu irambye ikaba yahinduka kohereza amahanga ikindi kintu twafata nk'isomo ni imvugo yavuzwe n'umuhanga w'umunyamerika kera mu myaka yo hambere yaravuze ati ntabwo ushobora gutsinda impaka uretse ko unazitsinze ntacyo byakumarira iryo somo turihuje nkuru twamaze kumva twafatiraho amasomo y'uko tudakwiriye kuyoborwa no kujya impaka zacyo turwane no kwikomanga ku gatuza tudafite ibimenyetso bifatika ahubwo tugamije gusa gukanurira abo tuzijya amaso no kuba rushijwi paka umwe muri twa Saraye cyangwa se tukarwana maze urushije undi ibigango n'imbaraga akamwumvisha akumvishwa no kuneshwa ariko mu by'ukuri umutima we n'ubwonko bwe bigishinze ijosi n'ubundi ntabwo uko yumvaga ibintu twagiye ubwo rero dukwiriye kwirinda bene izo mpaka zikurura intonganya zijya zivamo n'imirwano abantu bagakomeretsanya cyangwa se bakangiza ibindi bintu bibari iruhande twumva rero ko uzatsinda impaka ukaba icyogere n'icyatwa mu gutsinda impaka no kuburana amahugu n'amafuti ntabwo bikwiriye kuturanga nk'abanyarwanda ibyo rero tugomba kubyitwararika mu muco kuko umuco ugaragazwa n'uburyo tubayeho ntitubaho rero mu buryo bushyira imbere amahoro ubwuzuzanye n'ubugwa no kumvikana gutegana amatwi ukubaha uko mugenzi wawe yumva ibintu kabone n'ubwo byaba bitameze nk'uko wowe ubyumva tuzabaho mu mahoro kandi tubeho neza nk'abanyarwanda umuco rero wacu wa kinyarwanda ushyingiye ku bumwe n'amahoro n'ubwuzuzanye ibyo ntibishobora kubaho igihe twiremamo ibice tugaheza inguni uti ntibitamera birya nta kintu nzakora ntisi nzakora iki n'iki ahubwo ibyo bishingiye mu koroherana no kuva ku izima aho bibaye ngombwa kugira ngo imibanire yacu turusheho kuyinoza no kuyisigasira ngahe rero nguko ibi ngibi tubizirikane muri iki gihe cy'iminsi mikuru aho tuba abanywa agasembuye twagasomye maze kakaturemamo icyizere tugatangira kuvuga urufaransa cyangwa se urwongereza n'ibindi bimenyetso by'ubuhanga n'icyizere no kwihagararaho cyane cyane abagabo ibi ni byo bikunze kuvamo impaka zacyo turwane ziteranya abantu zikanatera impanuka ubwo rero twitwararike muri ibi bihe turimo twizihiza iminsi mikuru tuyizihize mu mahoro ni uwibirori by'ubunani byicwa n'impamvu y'amafuti imwe ingana ururo nk'iriya mbeba ngo yarengeye mu mfuruka nanjye nazi niba yari iburyo cyangwa ibumoso cyangwa niba yarahise inatukura aho ngaho imbere hagati mu ruganiriro bose bakaba barapfa ubusa ariko icyo tuzi ni uko iyo mpamvu idakwiye yateje ikibazo gikomeye rero tuzitwara reke tubane mu mahoro haba muri ibi bihe by'iminsi mikuru ndetse na nyuma yaho mwakoze cyane rero kudukurikira imana ikomeze kubahaza uburame n’imigisha yayo kandi mbifurije kuryoherwa no kunogerwa n'ibirori mutegura muri ibi bihe by'iminsi mikuru nawe ubutaha